Oh, they tell me of a land far beyond the skies. They tell me of a home far away. Yes, they tell me of a place where no storm clouds rise. Oh, they tell me of an uncloudy day. Oh, that land of cloudless day. Oh, the land of an uncloudy sky. Yes, they tell me of a place where no storm clouds rise. Oh, they tell me of an uncloudy day. Oh, they tell me of a place where my friends have gone. And they tell me that mine eyes shall behold Heaven's King as he sits on his snow white throne. In that city that is paved with gold. Oh, that land of cloudless day. Oh, the land of an uncloudy sky. Yes, they tell me of a place where no storm clouds rise. Oh, they tell me of an uncloudy day. Kubaho niwe uwo ninde ni umuganga utibesha ku ndwara kandi akaba umuti w'indwara zose ubwo yatuganaga nta bumugaya dusigiye yasize atubohoye ingoyi zose kubaho niwe na amahoro yacu azira amahane ahanura amahane ataraba aka ubwisho bw'umugaru yatugobotoye mu ngoyi z'umwanzi ku bwanjye kubona Kristo dore urukundo dore umukunzi kansiga umukunzi nsaze satani ntarabaho yankunze ntamuzi amfira ntabikwiye nanjye kubaho ni Kristo urashaka kubaho mu mahoro atemba nk'uruzi urifuza kudasigarana urujijo ku by'agakiza kawe kurikira ikiganiro kubaho niwe nawe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura ubuntu butangaje tubahaye ikaze mwese abateze amatwi ikiganiro kubaho niwe muri kano kanya keza tumaranye iminsi twigana igitabo cya Daniyeli ndetse n'igitabo cyo n'igitabo cy'ibyahishuwe urwandiko pa mugabo bita Yohana ariwe wari intumwa ya Kristo wabaye umuntu wa 12 za Kristo yego urwandiko yandikiye amatorero 7 yo muri Aziya ahantu hazwi ahitwa Simuruna Iperugamo Isarudi Philadelphia Laodicea ndetse ni Efeso na amatorero ya agera kuri 7 mu byukuri yunarebye usanga afite ahuriye n'ivuga butumwa rya Pahulo yayateye kubaho dore ko ari wo nyuma yo kumenya ubutumwa bwiza watangiye kuzenguruka iri Aziya noneho agenda ashinga amatorero nuko rero abamenyaga ubutumwa bwiza abigishije bo mu murwa runaka bitwa itorero ry'Imana ry'i runaka rero hari itorero ry'i Efeso iry'i Perugami iry'i Simuruna iry'i Sarudi n'i Philadelphia ni muri urwo rwego rero Pawulo Yohana igihe yari ari ku kirwa cy'Ipatimo ubwo twavugaga neza yuko ari muri Turukiya ya none yahawe ubutumwa agomba kwandikira ayo matorero nicyo gitabo cy'ibyahishuwe dufite ahangaha abantu tubahaye ikaze ariko ntabwo twabwiye abo turi kumwe abo bari kumwe nari nzi ko iki kintu bagiye bajya ndakibutse n'ubundi cyari cyagiye
muri kumwe na Habyarimana Jean Bosco ndetse na Habagusenga Gilbert. Jean Bosco amakuru yawe urebye ni meza umeze neza yewe imirimo y'isi nayo nabonye ngenda neza. Jean Bosco rero tunejejwe cyane n'uburyo Kristo yatwihishuriye muri kino gitabo. Umva ibi bintu nge nakomeje kubisoma ariko nge numiwe nkubwo ngubwo ikintu kugarutse ejo twavuze uburyo amatorero agaragaza ahantu araye ahantu atari mu bihe nagariye n'umuntu anyibutsa muri bibiri ijambo ry'Imana ahantu harimo definition y'ikintu kitwa amatorero. uretse kuba umuntu yaha basomera gusa n'abazifite bakahiramburira inyuma mu mashakiro aho ahari amaze. ariko rero nawe utangiye kugenda rwose uva ku bintu ubundi ntago byari byemewe kuba wakwifashisha ibindi bintu bitari bibiliya kuvuga noneho urashaka kwifashisha ubusobanuro bwashyizweho na n'aya makoraniro y'amadini asobanura iki torero aricyo reka tubibasomere kuko barazitutse hari uko dutushora kuvuga amatorero ni bino bita ngo ibisobanuro by'amagambo amwe namwe nkuko muri bibiliya nyinshi bigenda bibaho no muzi igifaransa n'izi cyongereza usanga harimo n'ibindi byinshi n'amateka ni n'amakarita n'ibindi byinshi nk'ibyo ngibyo biza byongerwa kugira ngo bashe kunganira abantu. Rero amadini yose ari mu Rwanda yungiye hamwe kudushyirira mu Kinyarwanda bibiliya yaje kwitwa ijambo ry'Imana. Bibiliya abantu banazi ko yongeyemo ibitabo biboneka muri bibiliya ubundi yari yihariwe n'abagaturika bitabo nabyo bivuga amateka ryoshye cyane abantu bazayasome amateka yanadufashije kumva ibintu bikomeye muri Daniyeli tutajyaga twumva burya abamakabe narumiwe batabyemera biriya bitabo ariko reka ndetse kubitindaho kugira ngo tudate umurongo urumva ubundi nyine muri ubwo buryo bwo gutanga ibisobanuro by'amagambo amwe namwe bageze ku ijambo bise ngo umuryango w'Imana muduku baravuga ngo wa Kristo bongera mudukuba ngo cyangwa kiliziya cyangwa itorero ni ukuvuga abantu bose bo ku isi no mu bihe byose bacunguwe n'Imana kubera urupfu rwa Kristo ugereranywa n'umubiri Kristo akaba umutwe wawo uwutegeka bagatanga amasomo bakongera bati ikoraniro ry'abakristo ry'ahantu runaka ryitwa itorero rya Kristo ryaho hantu ibyo bintu sinarinzi ko byanditse izi kimana yambwiye kuki cyitwa itorero ntakivuze tugiye kuganira muri ano matorero uko agera kuri ariko turaza kubonamo ibintu Kristo agenda ayagaya kuko ejo twabonye ibintu byinshi twarebyehereye kuri zanzi ariko Imana yazi inshuro zirindwi tugira kuri unesha zirindwi yego oya Yesu Kristo yiyerekanye mu buryo bugera kuri burindwi twarabusobe ahazi mu buryo burindwi uburyo agiye azayo matorero ni uburyo burindwi bivuze ngo arahazi mu buryo bwuzuye kandi Yesu Kristo kwihishura mu buryo burindwi yihishuye mu buryo bugenje gute bwuzuye karindwi ni ikintu cyuzuye Kristo kwihishura mu buryo bugera kuri burindwi nk'uko twabisomye ubundi ntabwo twari twabonye umwanya wo kugera tuvuga uti hano yihishura cya byari bishatse kuvuga iki kuko mu by'ukuri ubundi tunabibwira abantu tuza hano kuri radio twakatiwe ikibanza hari ibintu tugomba kwigisha n'iminsi tugomba kubyigishamo rero dukoreshwa dushoboye kugira ngo ibintu bikwirwemo byanze bikunze ni muri urwo rwego rero mu by'ukuri tutabashije wenda gutinda ku bintu cyane ariko icyo twabonye ni no gushotora intekerezo z'abantu kugira ngo wenda banatange n'igihe cyabo twige sibyo banumve ko hari ukuri ku kintu none icyo nshaka kwivugira nuko hari ikintu tugomba kwibagira nyine muri n'amatorero hari uburyo bugera kuri burindwi Kristo yihishuriye buri matorero uko ararenga buri torero ryihishurira niba Kristo yihishuriye mu buryo bugera kuri burindwi ni ukuvuga ko yihishuye mu buryo bwuzuye niba abazi mu buryo bugera kuri burindwi uko twagiye tubibona abazi ku buryo bwuzuye mbese nta yindi nama yindi bakebe ba messengers cyangwa se intumwa ziriyo aribo bayobozi b'aya matorero mu buryo bunagaragara iki kintu tugomba no kucyumva neza ntabwo ari abamarayika wenda nka marayika runaka agomba guhabwa urwandiko ahubwo ni abayobozi bari kurusomera abantu nabo bari barindwi
dusanga ibintu by'imike by'ukuntu abacyaha inshuro ndwi ukuntu agenda bagira inama inshuro ndwi iby'abagaya inshuro ndwi ariko tunasanga iby'amasezerano atanga inshuro ndwi tunasanga n'uburyo avuga inshuro ndwi ngo ufite ugutwi niyumve ibyo mwuka bwira iki bivuze ngo iri ryari ijambo rya mwuka oya ni mwuka w'imana ubundi wagombaga kubabwira ikindi kintu twabonye ejo cyari kinakomeye cyangwa se cy'ingenzi nuko n'ubundi ibi bintu twita umugayo we ni ubundi nizo nyingi zubatse amadini oya ntabwo twakibonye tugiye kukibona sikubabeshye oya twakivuzeho gakeya ariko umunsi turakivuga uyu munsi nicyo tugiye ubundi kwiga turakivuga kuko nizo nyingi ziyubatse ku buryo y'usenye imwe mu Rwanda usenye imwe mwa Rwanda ndetse ukuyemo umwe twashire ubundi ukuyemo umwe birahirima hari n'ukuntu uburyo ikibazo uzabona mu madini cyo gutengurwa no kwanga ubutumwa bwiza ni uko baba babona hari inkingi runaka yatatswe hari inkingi iba yatatswe bakumva bitangiye kujegera rero nanjye ntabwo nabyemera umuntu ansatiriye mu mbago z'ibyanjye agatangira gutigisa uko yiboneye ejo twavugaga ku itorero ryandikiwe urwandiko rwo rwandikiye itorero ryo muri Efeso muri uriya mugi tugera aka hantu Kristo avuga ati ndabagushimira ko utemeye inyigisho zahanikora hari ibintu tugiye kubona mu matorero amatorero y'atandatu amatorero n'arindwi sibyo y'ahantu nyine hamwe ni muri Efeso ahandi ni Simuruna ahandi ni Perugamo ahandi ni Tuwatira ahandi ni Sarudi ahandi ni Philadelphia ahandi nsa naho nibikiye ko turi buze kwatindaho cyane naho bita Iraodosi noneho si uko wenda hari icyo harusha ahandi ahubwo ni uko hari ibintu byinshi ari butwereke mu bijyanye n'ukuri Kristo yashaka kutwereka ku kibazo inyoko muntu ifite naho ubundi ubugingo karande butandukanye n'ubugingo bwo muri Kristo kuko nicyo kintu gihanganye ahangaha araza kubona uburyo Imana ihishura neza umuntu mu buryo bwuzuye uko ari burindwi yego n'uburyo ari idini mu buryo bwuzuye n'uburyo n'ibyo ashaka kubaka ari idini mu buryo bwuzuye yego mbese bidashobora kubita ikintu cyitwa itorero ry'Imana dore rero ukuntu ibintu bimeze Yesu Kristo twabonye ko muri Matayo 26:13 yavuze yuko binyuze mu murimo nyine yari yaratumwe mu isi na data wa twese yagombaga kurangiza igihe yari kuba apfuye dore ko nyine umunsi wabanjirije birarangiye ubundi isaha yabirarangiye isaha y'urupfu rwe niyo yabaye isaha yabirarangiye yararangije ibyo gucungura inyoko umuntu mu buryo bwuzuye cyari gisigaye n'umuzuko kugira ngo ubugingo bucya butangwe we rero yavuze muri Matayo 26 yuko ngo azubaka itorero kandi kuri urwo rutare kandi yavugaga ubwe ngo ku buryo n'amarembo y'ikuzima atazagenza gute atazarinyeganyeza noneho urumva ko yaravuze itorero rimwe sibyo bivuze ngo n'ubundi nyuma y'uko amaze gucungura inyoko umuntu nyine wa mugani w'aba bantu bagerageje kudusobanurira iki itorero aricyo yarabonye nyine itorero ry'Imana ariyo nyoko umuntu yose icungu aba ari ku isi igihe cyose noneho rero mu buryo bw'ahantu aho abantu bagenda bamenya ukuri ubundi buri mijyi y'abagirimo abantu kandi abo bantu bahari nyine bacunguwe n'Imana kuba baracunguwe n'Imana n'itorero ry'Imana rero si igitangaza kuba yakwandikira itorero rye mu mujyi w'i Efeso akabandikira nk'itorero rye niyo mpamvu habaho amatorero menshi ariko yose agize itorero rimwe kandi ayo matorero ntago ari ukuvuga ngo ni aya madini twe dufite ahubwo ni abantu b'ahantu ni ikibazo cy'ahantu mu by'ukuri muri iki kibazo cy'ahantu rero Yesu Kristo agiye kubona abona bashinzemo ibintu bimeze nk'amadini ntabwo ngo bimeze nk'amadini ahubwo asanga havutse amadini asanga mu itorero rye havutse amadini ejo twari turi kubivuga Efeso icyo yayigaye n'ubundi yaje afite amaso arimo ibirimo by'umuriro n'ubundi aho hose hari ukuntu wenda abantu bavuga ngo zasimuruna ngo harema oya hose yigaragaje ubusanzwe mu isura ni ibirimo by'umuriro ni ijwi risuma ubundi yaje nko mu isezerano rya kera kuko nibyo bari batangiye kuba ndumva Efeso rero hari umugabo bita Nikola n'inyigisho ze oya muri Efeso Nikola bisobanura kwireherezaho abantu Isimuruna habaga ikibazo cyo kumva bakenye kandi ubundi Yesu avuga ati muri abakire mbese bafite amasengesho menshi y'umutima Iperugamo usibye ibya Antipa turi buze kuvuga tubishingiye ku bakera hari intebe ya Satani ndetse baramu
nizo nyigisho za nyigisho ze zari zarahadutse na Nikola baramuyobotse Nikola yari yarageze ise Nikola yaramaze gushika perugamba Nikola yari yarageze yo noneho ituwatira umugore bita Yezebeli nawe yarabamireye nabi umuhanuzikazi biraza kutwohereza muri mu bami twitubona ibintu byabari kitabo cy'ambere cy'abandi ubundi n'ibintu ngo by'amabanga ya shitani ubwiru bwa satani ituwatira isarudi bavugaga ko bariho kandi bapfuye iki ni ikibazo cy'idini urumva i Philadelphia urumva bafungurirwa mu muryango ariko ntibinjire ngo bari bafite intege nke zo kwinjira rwose umuryango ukabufunguye ariko intege nke zo kwinjira ari zikaba zose iki ni ikibazo cy'idini ku buryo idini rero rivuga ngo dutera agatambwe kamwe nta n'umwe urakarangiza n'umusaza wariyoboye ufite imyaka wenda nka mirongo ku buryo ubu yaba afite imyaka ijana aracyavuga ko gitera agatambwe kamwe oya nturi umuhamya nabwo itarayirangiza ukibaza rero ukuntu ibintu bizagenda ahubwo nibwira umubwiye ko wayiteye uko byagenda reka nkubwire yuko irawo dosiye mpibikiye oya reka turahavuga ejo muri Efeso icyo twavuga dutangire rero i Efeso twahagarutse ntabwo tuvuga ibyo twavugaga ejo ubu nikora kwireherezaho abantu nk'inkingi y'idini ikintu cya mbere inkingi ya mbere y'idini bari bafite akazi kenshi nta kirisito i Efeso ubundi niho iki kintu cya mbere kiri barakora cyane ariko nta rukundo mbese bataye kirisito bariruka imisozi bigisha birehezaho abantu kuko izi nyigisho z'ubunikora ubundi niho zahereye mbese ubundi nta buryo wakwigisha utireherezaho ubundi nikora nyine tubwire abantu ko bisobanura kwireherezaho abantu nikora bisobanuye kwireherezaho abantu kugira ngo bakuyoboke noneho rero uyu muntu rwose yari yarateye muri Efeso acengeza ayo matwara yo kwireherezaho abantu inkingi ya mbere y'idini ngicyo inkingi ya mbere y'idini twarimo tuvuga neza ko nyine ikibazo cyari cyavutse muri ano matorero mu itorero ry'imana rimwe ariyo nyokomuntu imana yacunguye noneho mu buryo imana igahita ifata niba yafashe sampo reka tuvuge ngo yafashe sampo yafashe agace gato k'ibibazo bivutse nyuma gato yuko azuye mu ijuru ahita atwereka ko i Efeso tayari umuntu wikururiraho abantu yagezemo idini ryavutse utashinga idini utazi kwirekururiraho abantu ntiwabishobora ntaribaho idini bitirehereza abantu ntiribaho si idini ryo oye ntiribaho ngo si idini ryo nta dini ribaho ritazi kwireherezaho abantu zirya numva kandi reka dukomeze turaza kureba mu nyigisho ya barama hasi turareba neza iki kintu yego isimuruna rero isimuruna hari hari ukumva ukennye kandi uri umukire mu idini ariko se buriya ikibazo cyo kwiherereza abantu tukivuze neza kureba nta bintu ufite ariko ikibazo ni uko ntarigiye turashaka kwihuta ariko reka nguhe iminota nk'itatu tuvuge ku kintu cyo kwiherereza abantu mu madini ni inyigisho ubwayo iba mu muntu iteka mu muntu habamo ikintu cyo kumva gukurura yishyira ubundi umuntu ubundi akurura yishyira yego nta n'ikindi kintu igihe kirisitu we yadukururiye rimwe noneho umuntu yumva ko hari ukundi kuntu yabigenza na n'ubu ngubu n'abemeye ubutumwa bwiza iki kintu kibabamo kumva hari ukundi kuntu bakigerageza bakikatira agace kwabo erega nubwo bagifite ubugingo karande baracyari mu kazu k'inganda iki kintu imana yakomeje kugenda yakitweretse ahangaha kugira ngo tugaragarize neza iki kintu cyitwa kwirehereza turirehereza cyane dukurikije ikintu cyitwa ubunyangamugayo bwacyo ubundi dore rero twabonye muri Yohana igice cya 15 hari ikintu kiri mu gice cya 15 cya Yohana umurongo wa 18 umanuka ujya ku murongo mu gice cya 16 iyo satani iravuga ngo abisi nibabanga muzamenye ko babanje kunyanga akavuga ati iyo bankunda namwe bari kuzabakunda akamanuka avuga ngo abisi ngo baranyanga nk'uko byanditse mu bitabo byabo urumva ngo abisi bari bafite n'ibitabo byanditsemo ngo banyanze ari nta mpamvu abo bisi bavugaga ni idini ya kiyuda kuko muri zaburi rero handitse ngo banyanze ari nta mpamvu kandi zaburi nta bandi bayigira uretse abayuda noneho hasi hakandikwa ngo mu gice cya 16 wenda abantu baze kuhasoma umurongo wa kabiri ngo bazabaca mu nsengero zabo n'amasinagogi oya ni insengero nizo amasinagogi bibiliya yera bavuze amasinagogi ariko biri ijambo ry'imana bavuga ngo bazabaca mu nsengero zabo urumva ngo babampora ngo bazabagirira batyo kuko batanze
ntibabe baranamenye na data. Icyo rero cyo cyakuvuga utaza kukimbuza ni ukugaragaza neza yuko ubundi Yesu Kristo yayivugira isi n'umuntu. Ariko noneho kuri Yesu birahagije gufata idini akayegereranya n'ubugingo karande. Oya, ubundi ni nako buri. Kuko burya buryo ubugingo karande ikintu kiburimo ni ugushakisha Imana. N'urugendo rw'umuntu asanga Imana ku buryo izina nyiri izina waribonye nyine ngo niyo bakamana ubundi n'icyo kintu mu gihe Kristo we cyafite ari iyoboka muntu ubundi Imana ifite iyoboka muntu n'Imana Imana niyo atuyobotse ariko twe dushinga icyo twita ngo iyoboka ki iyoboka Imana iyoboka Imana rero niyo rigize idini noneho rero mu idini icyo nshaka kwigarukira no kugira uduhuze nyine iki kintu gikomeye cyo kumenya neza yuko idini ari umuntu nyirizina n'umuntu wuzuye idini n'umuntu nyirizina hasi ngibutsibuye hari isomo riri mu baheburayo igice cya 11 ku murongo wa 35 yego handitse ngo bagendaga mu ihenamanga ngo n'isi ntiyari ikwiye ko bayibamo ubusanzwe abizera nuko abatizera bose isi barayishaka ariko nayo irabashaka ariko isi ni umuntu mbese kuko isi ntuze kugira ngo nibitaka biba bivugwa twaje kubona mu rwambere rwa handi cya gatanu cya kabiri mu rwa 15 ndakumva neza muri uwo murongo ariko ubwayo barayisha nk'ukuri barashaka ubugingo karande ariko nabwo burabakeneye nabwo burabakeneye ubusanzwe niwe muntu ubundi nicyo kintu cyitwa kwirehereza ubundi ni ukwirehereza ni ukutizera impamvu rero nta dini ryabura abayoboke impamvu nta dini ryabura abayoboke ni uko ari ubugingo karande bushaka ubundi bugingo karande kandi ngo ibisa birasabirana oya burya ngo ibisa birasabirana nta dini ryabura abayoboke ubundi kandi nubwo tuyafite ari menshi ihame ryayo ni rimwe ni ugusanga Imana ntugira amazi uzabonamo amafi ibisa birasabirana ubundi nicyo navugaga ariko ihame burya rero aya madini ni rimwe ni ugusanga Imana mu bapentekote barashaka Imana kandi bafite uburyo bwabo bwo kugenda gute bwo kuyisanga bagahamagarira n'abandi kuyoboka iyo nzira mu badive bashaka Imana kandi bafite uburyo bwabo bwo kuyisanga bagahamagarira n'abandi kuyoboka iyo nzira mu bagaturika barashaka Imana niyoboka Imana nyine bafite uburyo bwabo bwo gusanga Imana kandi bagahamagarira buri muntu wese kuyoboka iyo nzira mu basilamu barayishaka kandi ihame ribayoboye ni uguhamagarira abantu kwinjira muri iryo dini ngo bafatanye urwo rugendo rwo gushaka Imana niyo mpamvu rero ubu nikora bwinjiye muri Efeso ari ishusho nyirizina y'idini ahari we muntu mu bugingo karande kwireherezaho abantu abyarima kwireherezaho abantu inkingi ya mbere y'idini niyo mpamvu dukunda ubugingo karande ntabwo bukadukunda reka Efeso tuhasimbuke tugisimurune ese muna twazanze ubukene kandi Yesu avuga ko bakize ni gute Kristo ahamye neza ko abantu bakize ariko bo bakavuga ko bakene Zaburi 23 umurongo wa mbere bibiri bivuga neza sinzi iyo gihe reka ngere yo niba ari agusomere wenda hazomere hari bibiri havuga neza igira itikize Uwiteka niwe mwungere muri ibiri yera baravuga ngo Uwiteka niwe mwungere wanjye sinzakena yego ariko ubundi mu mwimerere wayo ntago ni Uwiteka niwe mwungere wanjye mfite icyo nkenye cyose ubundi iryo somo ni uko rivuga mbega ikintu cyose nari nkenye ndagifite ubundi umuntu uvuga ko akennye nuhamya ko Uwiteka atari umwungeri we rero nubwo inkingi ya mbere y'idini ari ukwireherezaho abantu sibyo inkingi ya kabiri ni ugutaka ni uguhora baganya nubwo Imana ivuga ko bakize oya Imana igahora ivuga iti nohereje umwana wanjye mu isi ngo abe incungu y'abayituye arabirangiza ubu yicaye iburyo bwanjye nk'igihamya cy'uko yabacunguye ariko abantu bagasakuza bati reka da ntabwo yabirangije bibiri yiti rwose isake Imana iravuga ngo nabahaye byose ntacyo nisigarije twebwe tukavuga tuti reka da nta na kimwe waduhaye ahubwo waduhaye iki ko ahubwo ugiye duheze ku gikumba dusenga tuniha mukunde ugire icyo utumarira uzi ko bibiliya iyo usomye muri Yohana igice cya 19 umurongo wa 30 kamanuka usanga neza bibiliya ivuga ngo ivuga nyune Yesu Kristo ngo abonye yuko
birangiye agira ngo ibyanditswe byose bisohore niko kuvuga ati mfite inyota avuze ati mfite inyota ngo bazana sipongo bakubita muri divayi ivuga ubugingo bwacu karande shaho bayimucometse mu kumunwa arayinyunyuza yimaramo ubundi nuko oya ayimaramo ariko icyo nshaka kuvuga kiri hepfo amaze kuyimaramo ati eri eri ramasabakitani bati yehe batari guhamagarira ngo noneho amaze kuyimaramo tubwirwa neza yuko ngo yavuze yubitse umutwe yavuze ngo birarangiye avuga n'ijwi rirenga ati birarangiye acurika umutwe umutima ugenza gute iyo birarangiye rero burya yari birarangiye nta mikino yari irimo imana yari birangiye abantu bazi ko oya n'amamva abantu bazi ko hari yakinaga kandi biri tubwira neza yuko ngo yaje gukora ubushake bw'uwamutumye kandi ubushake bwa data twese ngo nuko hatagira n'umurimbuka niko Petero atubwira ngo umwami imana ntatinze isezerano niyo benshi batekereza ko abigenza ngo ahubwo ngo icyo ashaka nuko hatagira n'umurimbuka ahubwo bose bakizwa mu rwa mbere rwa Petero igice cya gatatu noneho ikintu kintangaza cyane mu by'ukuri iyo usomye mu rwa mbere rwa bikorini mu rwa kabiri rwa bikorini igice cya gatanu mirongo cumi n'icyenda haravuga ngo imana yari iri muri Kristo Yesu ubwo yiyungaga n'abari mu isi ntiyabikibabaraho ibicumuro byabo ariko mu idini nubwo Imana ikomeza gusakuza yuko yiyunze na bikaba bitakibaho ibicumuro byabo bo ubwabo bakomeza gusakuza yuko ngo bakennye kandi ko ibyaha ngo bibarembeje bagahamagarira Imana kuza kubikuraho ariko irabikuzaho yindi mbaraga ki ko yohereje Kristo kugira ngo abimareho ubundi gusaba Imana imbabazi z'ibyaha ni ukuyikoresha icyaha kuko ubundi ntigishobora kuvaho ubwo bukene nushaka ubwiyumvemo cyangwa ntubwiyumvemo ubundi abantu bimvamo ubukene bw'imbabazi z'Imana ubundi ntazo bashobora kubona bari gushaka kuyikoresha icyaha kuko ibintu ntiyabikora kandi dore ikintu bibiri imbwira mu rwambere rwa Yohana igice cya gatatu ngo icyo umwana w'Imana yerekaniwe ni ukugira ngo amareho imirimo ya shitani ariko ubundi harerima nako habyarima nawe ni ngewe habyarima nawe ni ngewe oya habyarima nyitabase ndakumva Kristo yererekanwe oya twaramubonye none se kwicyo yerekana ari ukumaraho imirimo ya shitani yarayimazeho oya yayimazeho none se mu madini ko bakomeza gutaka bavuga ko batayimazeho oya ariko ubu bukene wagira ngo ubugingo karande ntagarikire oya isi muri runa rwose ngo bumva bakennye kandi Imana ivuga ko bakize hari ikintu mbonye iki kintu tukimukeho hari ikintu mbonye wenda nta minota dufite ariko iki kintu mbonye mo ni ikintu kiba mu bugingo karande bw'umuntu bwo kumva adashobora kunyurwa yego isi muri runa bafite iteka umuntu yumva ni umufitiriste yumva ibintu iteka bizaza imbere n'ubu ngubu hari abantu bategereje imperuka imbere uzi ukuntu bavuga ngo gutera agatambwe kamwe mbese gutera intambwe imwe ngo Imana izatera 99 noneho nkavuga se ok nge ndacyari umusore nibyo pe wenda ndacyafite igihe cyo gukomeza gutera iyo ntambwe imwe ariko se ko ndeba ushaje waratangiranye n'idini ukaba usazanye naryo mu myaka hafi ijana uba uri umwe ukipfira ukaba utaratera iyo ntambwe njyewe urampamagarira kunyura iyo nzira nawe yakunaniye ibyo bintu ni ibiki wavuga uti Yesu yarabirangije ngo bakoze ishyano ngo barakabije ngo bagaruye ibyaha indi ugarura ibyaha kuki abantu ariko bakunda gutera ubwoba Yesu yarabirangije uku ni ukuri kugomba kubwirwa abantu oya ni ukuri kugomba kubwirwa abantu urabimenye ndanezerwa kandi n'abazabimenya bazishimana nanjye abantu bose babazwa na nyir'uko batabyumva cyararangiye iperugamo rero mbere y'uko tuvuga iby'abaramu n'abarake hari umugabo bita Antipa ngo wapfuye ntibamwihakana hari ukuntu aba kera bamuvugaho nutavuga Antipa uyu muntu Antipa ubusanzwe iri jambo ryitwa Antipa baragiye abakera bagira bati baravuga bati na Antipapa n'ibinyoma icyambere hari impamvu zigera kuri eshatu icyambere nta bupapa bwari bwakabayeho abantu bose hari ukuntu wenda bagende abakera bagende kuri izi nyigisho kugira ngo barwanye y'ubukatolika bavuga ngo papa wa mbere yari Petero ntigize aba papa wa mbere papa wa mbere yaje ari Boniface wa kabiri muri 1067 mbese mu mateka ni uko mbese uyu muntu baravuga bati ngo yazize inyigisho zo kurwanya ubupapa butaraza ariko abakera barasetsa kuko ubwo rero abantu batwumva iyi ni inyigisho y'idini rimwe twanahozemo
idini barivuga riti ubundi ikintu kiri iperogamo uriya muhungu bita Antipa wapfuye maze ntibihakane kirisitu ngo ni umuntu ari hahagurutse yigisha inyigisho zo kurwanya ubupapa kandi iki gihe abantu bibuke neza ko Yohana yandika ni mu kinyejana cya mbere mu myaka nka 95 cyangwa 96 hagati aho kandi iki gihe rwose nta mupapa wari uriho nje nanaziranye mu idini bose bazi neza muri iryo dini nyine bazi neza yuko duhakana yuko rwose ubupapa ari ikintu cyaje nyuma kuko dore inyigisho ya gatolika mu bapapa bavuga neza ko ngo Petero ari umupapa wa kangahe wa mbere ahubwo naje gusanga niba idini ryigisha yuko uyu nguyu Antipa yahagurukije no kurwanya ubupapa ubwo ryaba ryemera yuko Petero ko ari papa wa mbere kandi sibyo kuko ikibazo ni ahantu Kristo yajya kubaka itorero rye ntabwo yaryubatse kuri Petero yaryubatse kuri Kristo abantu bumva yaryubatse kuri Kristo amadini yose byarantangaje bubatse ku ntumwe n'abahanuzi cyane igitangaje oya niho bubatse ariko sibyo itorero ryubaka kuri Kristo ntabwo bubaka ku bantu ibyo ntangaze kabo ni naho bubatse rwose ikintu rero ikintu gihe cyantangaje ni ukuntu umuntu yaba arwanye yuko ubupapa butabagaho kandi agahita avuga ngo wapfuye ngo yaziraga ku burwanya ikintu ubundi nifuza ko tukivugaho tukivuzeho rero iperugamo mu buryo bw'ibigaragara hari ahantu ubundi bavuga ko ngo hari intebe ya satani kuko hari muri kiriya gihe cy'ibigirwamana byinshi ni wari umujyi urimo ibigirwamana byinshi muri urwo rwego abantu rero ba ni muri urwo rwego umuntu yahita ko ari mu mujyi wa shitani kuko hari ibigirwamana ariko n'ubundi iyo bije mu kuri kwica ubugingo karande buri cyo tuzi neza yuko ubumara bw'inzoka aribwo bumara bwa shitani ryahame ryo kuzamura intebe ritwuzuyemo ku buryo turi twicaye mu ndiri ya shitani mu mubiri iyo turi iwacu mu mubiri tuba dutuye kure y'Imana kandi ni mu ndiri ya shitani twivugire Perugamo hari ibintu bibiri oya Perugamo hari baramu na baraki ntuhafi hari baramu na baraki ariko nikora yari amaze kuhashinga imizi ese nikora we twamuvuze n'ukwihereza abantu ubusanzwe abantu bari baramaze kureherezwa ku nyigisho za baramu twivugire baramu na baraki uretse inkingi ya mbere idini ryubatse hiboneka muri Efeso yo kwirehereza abantu ariyo nyigisho ya Nikora inkingi ya kabiri iboneka Isimuruna kandi kaba ari nayo idini ryubatseho akaba ari kumvisha abantu ko rwose ntacyo bafite kandi Imana ivuga ko yabatungishije byose inkingi ya gatatu ubundi iri mu bintu byo gutambika ubutunzi kugira ngo utavumika vumwe ari cyo kibazo cyo kwa Baramu mvuga ikintu kivuze neza ubundi ubusanzwe Baramu ni muntu ki ni umuhanuzi witwa Uwimana rwose abantu baramwibuka abisirayeli bava mu misiri bakagera mu kibaya baraje ati mvumira aba bantu amuha amafaranga mbese ni umuntu ukora umurimo ku bw'ibihembo yego kandi uwo murimo ukaba ari umurimo ubundi ushekeje kuva mu bwoko butavumika ni iki kintu Kristo aravuga ati abantu nabera n'abaziranenge wowe ute aba bantu ni abanyabyaha buri buri ahubwo Imana ibabonye ati Imana ntabwo ari inyogosenge ariko kuko ntabwo Imana ari inyogosenge nta n'ubwo ari mubyara wanjye ubundi nisheri rwose binarenze ibyo twita abasheri bindi ahangaha bajya murakaranya rimwe na rimwe bigasaba guhendahenda kugira ngo mubyumvikaneho neza nta bintu byo guhendahenda hagati y'Imana n'ubugingo yaduhaye turi mu iyoboka w'Imana ariko ni Imana yatuyobotse Baramu rero Baramu iriya nkingi irakomeye inkingi yo gushyira imbere ubutunzi kugeza aho ufata abantu batavumye ukabita ibivume ibaze umva ubundi wibwira ko abantu bose barehejweho aho bariho aho bareherejwe nabo ubwabo muri bo wibwira ko baba bavuga bate ese wibwira ko udatanze amafaranga umurimo wakorwa mbese wo gukomeza kuvuma ubundi ayo mafaranga banayatanga bamenye ko ari ugukomeza kwivuma yego rwose Imana yabakuyeho urubanza aya mafaranga batanga ni ugukomeza gushyiraho urubanza kuri bo yego nabo ubwabo barabihamya kuko buri wese baravuga ati mu masengesho basenga amanywa nijoro turaza kubibona Yezebeli aho bita itewati aho bita isarudi ni itewatira Yezebeli hereka ntabwo ari itewatira ni ukuri ndi kuri buhazaga
Oya none ikibazo gitangaza ni ukuba rwose mu idini bashyira amafaranga imbere kugeza aho babwira abantu ngo bikubita agashyi ngo bikosore ngo ibyaha ngo birabishe ngo ibiki n'ibiki kubw'ubuke bwayo. Dore ikintu Bibiliya yavuze, Bibiliya iravuga muri mu Baroma igice cya cumi ni cumi na gatatu ni kanga icumi ni umunani umurongo wa mirongo itatu ngo ninde wakwita intore z'Imana ngo ninde uzavuma intore z'Imana ngo ni Imana kandi ari izitabera. Oya hasome kuko ndumva hari kuncanga ikintu cyanejeje nuko ngo Imana izitabera bivuze ngo rwose idini niyo ryavuma Baramu nta kintu ashobora gukora ku bwoko bwa Isirayeli. Nabo bantu banabyumve Baramu kuba yarya amafaranga azayarya akire burya Baramu amafaranga ya yabaraki yayarya sibyo. Oya yarayariye ntabwo yayarya arayarya akikungahaza akamera neza icyubahiro ibwami kwa baraki yatambuka bati dore wa muntu ugomba kutuvumira abantu batavumika ariko ni hahandi umuvumo we nta kintu ukora ku Isiraheli ahubwo abahesha umugisha. Reka mpasome ku gice cya 831 none ubwo bimeze bityo tuvuge iki? Ubwo Imana iri mu ruhande rwacu umubisha wacu ni inde? Ubundi Imana niyo ifite uburenganzira buriya ni ukuvuga ko ntawe Pawulo arimo aravuga ko ntawe ubwo namuvumbuye. Ubundi Imana niyo ifite uburenganzira yonyine bwo kutuvuma kuko niyo twakoshereje. None niba ivuga ngo abantu n'abari ufite uburenganzira ubwo niba ivuga ngo kuko nari ndi muri Kristo Yesu ubwo niyungaga n'abari mu isi kandi twarinze nta n'ikibazo kitagira kuba pasitoro yahaguruka avuga ngo muri abanyabyaha ku buryo ngo muzafanga ibyaha byanyu bishire. Ubundi nta n'ikindi kintu bari kubaga nibara mutanga amafaranga mutavumwa mbese mbavumwa ariko baba baramu baraseta koko kuvuga ngo batavumwa ni igihamya cy'uko bari kubavuma ku Mana mbese bari gushaka kuvuma ihute muri iyo mirongo twumva uburyo Imana yitwitabera. Ariko ahangaha aravuga ngo mbese ubwo Imana itimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese izahora ite kumuduhana n'ibyo. Ahangaha abakomeza ubwo twinjiye muri bwa bukene bundi ariko mu Bakolosayi mu Baefeso aha hose niho Imana igaragaza ubwera bwayo. Yego ubundi rwose Imana niyo itwitabera iryo mu Bakolosayi bijya binanira kurisimbuka. Erega ubu abantu tuganira nabo bagomba guhabwa amasomo menshi ndabizi ko bakiyakeneye. Ni Abakolosayi igice cya mbere guhera ku murongo wa 22 cyangwa reka mpere na 21 yasoma rwose ngo namwe abari baratandukanijwe n'Imana kera mbese ubundi umuntu uri kutuvuma ku Mana aha bari kuzana ibya kera ngo mukaba mwari abanzi bayo mu mutima wanyu yego no kubw'imirimo mibi none yungishije namwe urupfu rw'umubiri we ngo abashyire imbere yayo muri abera n'abaziranenge mutagawe. Reka ndigarukire mu Baroma turi abera n'abaziranenge ntabwo tugaho muri Kristo Yesu niko ibyo bintu bimeze. Mu Efeso umuntu ushaka kutugaya kuvuga ibihembo hawe ibintu ntibaramu nyine birangira twiyambugiye tukagikana nawe ubwo cyakora nawe agafaranga arakarya aya gafaranga arakabona rwose baraki inyigisho ya kamere yuzuye ubundi shitani ya kamere yuzuye ubundi shitani yaguha byose kugira ngo ubashe kuvuma batavumika kandi ntacyo biba bimaze. Oya iyi nyigisho ni ya kamere yuzuye nuko Imana ikubwira ngo ufite ubugingo ukavuga ati reka ya mirongo iryoshye cyane mu Baroma igice cya 8 murongo wa 31 muri Bibiliya ijambo ry'Imana uvuga ukuntu havuga mu buryo busobanutse. None se ibyo twabivugaho iki? Ubwo Imana itwemera ninde uzaturwanya? Ubwo itimanye umwana wayo bwita ahubwo ikamushyikiriza abamwica ari two twese azira izabura ite kuduhana byose nawe ninde uzarega b'Imana yitoranyirije? Oya ubu bariga umva se ntawe kuko yibitabere. Oya ndongera mbisome ntawe 3:3 ninde uzarega b'Imana yitoranyirije? Ntawe kuko yo ibitabere. Ninde wabaciraho iteka? Ntawe kuko Kristo ari we wapfuye ndetse akazuka ubu akaba ari iburyo bw'Imana dusabira n'abantu. Oya ndagira ngo mbwire n'abantu ninde uza umva se ninde uzadutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Ese amakuba yabishobora cyangwa ishavu cyangwa gutotezwa cyangwa inzara cyangwa ubukene cyangwa akaga cyangwa kwangwa cyangwa urupfu?
niko ibyanditswe bivuga ngo turicwa umunsi ukira bakuduhora batugira nk'intama zagenewe kubagwa ariko muri ibyo byose turushaho gutsinda tubikesha uwadukunze koko rero ndemeza ko nta kizadutandukanya n'urukundo rwe ari urupfu cyangwa ubuzima ari abamarayika cyangwa ibinyabutware bigenga isi ari iby'ubu cyangwa ibizaza ari ibinyabubasha ari ibyo mu ijuru cyangwa iby'ikuzimu ari n'ikindi cyaremwe icyo ari cyo cyose nta na kimwe kizabasha kudutandukanya n'urukundo rw'Imana rugaragarira muri Kristo Yesu Umwami wacu ariko bivuze ngo baramu nta na kimwe yumva hari hasigaye iki ubundi nta na kimwe bivuze nta na kimwe bivuze ngo nta n'amadini nta na pasitori uzatuvuma oya nawe ubwawe nta na shehe oya nawe ubwawe nta na padiri nta n'umuhindu nta n'umuhindu nta n'umuganwa abandi abantu bafite ubwoba bwa satani nta nabanye bingi nta muntu wari wo kuvuma abimana yatoranyije siryangombe cyane nta muntu wari wese reka nongere nkwibutsa akantu rero dukomeze inkingi ya mbere y'idini ni ukwirehereza abantu iraboneka muri Efeso ku mugabo bita Nikora yadutse inkingi ya kabiri ni ukushinja abantu yuko bakinye kandi bafite ubukire urumva isimuruna niho twabisanze iperugamo tuhasanze nyine baramu baramaze avuma urabona n'umuntu kuza ukavuga abantu ngo nibatagira batya ngo barabara iki ngo barahura n'ikibazo tuzatwumva ngo atabatijwe ararimbutse ariko ibi bintu nta na kimwe cya dukutandukanye n'uko rero twigira yaba amazi reka tugituwatira dusimbukira isarude ni Philadelphia kuko rabo dosiye yo tugomba kuyitindaho kandi minota yagiye ituwatira hari umugore bita Yezebeli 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 reka abantu bamwibuke Yezebeli yaradutse umuntu wari uhanganye na Eli iyi n'indi nkingi y'idini rero ndakomeye cyane kuko Yezebeli niwe muntu wari umwamikazi warunguwe na Ahabu ari umunyamahanga Aziye amuzaniye Yerusalemu ibintu by'ubugingo karandi umuntu azana mu birori by'Imana akabizana mu murwa we aboneka te Yerusalemu akabizana mu murwa we ariyo yayo reka biduruvanganye niyo yayo yaje wenyine se yazanye n'ikintu kitwa bahe databuje bari umunyamahanga aje mu murwa wera Imana ibi bintu yarabihakanye wenda ndabancaka isomo muri kiriya gitabo kivuga igitabo nkibagiwera cyo mu isezerano rya kera kivuga uriya mugabo babwiye kujya gucyura umugore we w'indaya akawugera akamusubira agasubira yo kongera akagaruka muri Hoseya Hoseya ubundi muri Hoseya Imana yarabihakanye iravuga iti ntago muzongera kunyita bare ahubwo muzanyita Asha umugabo Ishi na Ishi umugabo wanyu ubundi Imana ni Ishi nk'umugabo wacu sheri wacu nta kuyita bari nka data buja ubusanzwe umunyamahanga ariko inkingi ya idini ryubatseho ni ukwita Imana data buja abagaragu bawe imbata zawe tukwipfukamye imbere twongere imbaraga tugukorere wakorera Imana iki k'umurimo wayo yawutumye Kristo akawurangiza tureba n'amaso y'imbabazi mbese nk'abakozi batageze ku nshinga buri mugoroba biteka babi batageze ku nshinga naho se buri gitondo Oya ntibaruhuka amanywa nijoro iteka ntibashobora kugera kushiga niyo bakomeza kubashyira nuko bimeze nguko none rero umuntu bita Yezebeli aragenda ashaka kwa Ahabu urumva araza yinjiye yirwa amana bari izawo hamugani ari muri urwo rwego ari databuja nuko igihugu cyose gihindukirira bari kugezaho umuntu wasigaye Are Eliya yishaho ubugingo karabi Eliya ariko noneho nababagabo 700 Yesu yamubwiye ngo batari bapfukamira bari Eliya ibihumbi 700 nashimye ukuntu Eliya yivuga hejuru yabari hatumenye yasinziriye oya yazindutse hatumenye yasindutse mwica abagure oya ubundi abadatabuja nta kindi bikorera niyo bavuga abantu zabasanga kwiyiriza ariko mwidini abantu bari cyabagura mwidini ni gute tugira ngo Imana yazindutse nyibutse nyibutse inkingi mu idini iyo azindutse ni mu masengesho cyane cyane mana ishobora byose kwindwane na kanaka oya buretse kuyihamagara barabanza bakayitaka wayihamagara utarayitaka se babyita ko babyita gukira zari inkingi nyine ukuntu kubanza urabanza ugashe kwihimba zari kwishima ugashe
ashize imizi ndisohotse mu ntago ndi kubyibuka oya nibyo ndinaretse cyane ariko ni ibintu ubundi abantu tuvuga bagahita babyumva mbundi gufata imana nka databuja cyangwa se kuyihendahenda bya bindi bari abahanuzi bayo bayikoreraga bagira ngo barebe ko yakwigaragaza nk'imana baribabaza bigiriza ubusa bari umunsi wose nta nubwo ari bimaraho umubiri niyo mpamvu ha isengesho ubundi ryabo ryaririre cyane ku buryo bamaze hafi umunsi wose mukagoro bavugurubye niho zasaga bagira amasengesho yo kwiriza iminsi nk'itanu yo kwiyabwiyahuze abantu cyakora baba bahamya ko Kristo adahari iyi nkingi rero tuyisanga ituwatira inkingi ntabwo tuyibaze none se ko nta mwanya dufite nuko ariko ikintu cyari gitangaje ituwatira ngo bari bafite n'ukuntu bagira ngo amabanga ya shitani hari ibintu byadutse mu madini y'ubu abantu baza babeshya abantu ngo shitani ngo yaravuze ngo mu nama ngo yakoze ngo amabanga ngo ya shitani ngo naya reka bayagire ngo abakobwa ngo badefirije ngo ni ibintu ngo by'impinja zo kwa shitani hari ibintu ngo amavuta ngo ahumura ngo za parufe ngo akorwa mu mibiri y'abantu kandi njyewe ubundi twiga biyoshimi ubundi njye nize ibintu bita biyoshimi ibintu by'ubutabire banyerekaga ubundi za herimashimike zibasha kubyara amavuta n'amasabune ngatangazwa n'ukuntu umuntu yaduka rwose kuri radiyo akavuga ngo shitani ngo niwe ngo wazanye amasabune ngo wazanye ngo tubiveho nta wabivamo ibibintu ibintu by'amadini isarudi rero bavuga ko bariho kandi bapfuye ubundi ni iki kintu bafite amahame mazima ubundi iki kintu ni ukwirata yuko mu bugingo karande dufitemo ikintu kizima mbese uburyo mu idini icyo kintu kibamo ni indi nkingi yo mu idini ubundi umuntu akubwira ngo mwitere akabaraga mwikubita agashyi kuko yibwira ko hari ubuzima buri muri wowe yego ubundi uzasanga mu idini abantu bavuga bati dukora ibi n'ibi niba kandi babikora birava muri bo kandi babiva muri bo baribwira ko ari bazima kandi ubundi bagenje gute birivuga neza ko igikorwa imana yakoze atari ukutuvura si ukudutera inshinge si ukudutera akanyabugabo ahubwo ngo namwe mwari mupfuye muzize ibyaha n'ibicumuro byanyu imana niyo yatuzuye ngo ni ukutuzurana nawe sha itwicaranya nawe ntabwo rwose ntabwo ari mu mahame si inyigisho zatuzuye cyangwa hari n'ukuntu abantu bashobora kwibwira ko ari inyigisho nta nyigisho yatuzuye i Philadelphia rero urugi imana yararufunguye ariko ngo bafite inkingi zo kwinjira oya bafite inkingi zo kwinjira rwose Yesu Kristo ati ni ingenzira ukuri n'ubugingo ariko ugasanga rwose umusaza wabaye indakemwa mu mico no mu myifatire abantu bose bashaka kuvuga bati kanaka yahahiye he mu idini rye abantu bamuhomboka inyuma bagira ngo we wenda hari aho yageze arimo arabahamiriza neza yuko ngo nawe ngo agitere intambwe imwe ni ukuri ugasanga umuntu arimo aravuga ngo aracyatera intambwe imwe kamba arabura izuba rimwe muri ubu buzima ariko ngo aracyatera intambwe imwe ati Yesu yakoze icyivugo cye nanjye nzakora icyanjye iyo nza rero niyi nsetsa ubonye uvuga uti nanjye nakoze icyanjye aho uvuga uti nza abantu ntibatuze imana yarabikoze irabirangira nicyo umuntu umwe yari ari kuvuga reka ngusabe mu minota mike cyane kugira ngo tuze guha akanya abantu tuganire kuko twebwe dushoje ikivi cyacu mbega ni iminota itanu kugira ngo na 45 duhe abantu umwanya nyine baganire natwe ikivi cyacu turagishoje cy'amatorero arindwi ijya Laodicea uvuga uburyo umuntu agaragara hariya reka ntangire nubwo iminota itanu ari mike ku rwego ntarabona iruka aratangira ati nzi imirimo yawe yo kudakonje kandi ntubire iyaba wari ukonje cyangwa ngo ubire bigire inzira ku buryo imana ari abakonje ari n'ababira ubundi nta kibazo mbega ni ukuvuga ngo abakora ibibi n'abakora ibyiza kuko iki ni ikibazo cy'aho umuntu asoroma ni ikibazo cy'aho umuntu asoroma byibuze ariko aba bantu ngo ariko ngo ni uko rero uri akazi uyazi udakonje ntubire ngiye kukuruka noneho imana umuntu umeze icyo ugiye kumukorera ni ukumuruka komeza ariko ukonje ntimurutse ntubize oya ntimurutse reka dukomeze ngo kuko uvuga uti ikibazo ubundi aho cye cya mbere ndi umukire ndatunze kandi ndatunganiwe ntacyo nkennye utazi ko uri umutindi wo kubabarirwa kandi uri umukene w'impumyi ndetse wambaye ubusa yego
ubundi rero aravuga ngo ndabone ari ikintu numvisemo muri kano kanya ariko nta mwanya wari ukivuga urumva se ubundi isimuruna ariyo ya nkingi ya kabiri y'idini vira bakomeza kuvuza induru uko bakenye kandi imana yibita bakire sibyo iki ni ikibazo cyo gufata ubugingo bwacu bwo muri Kristo tukabupfobya twibwira yuko ari cyo twabwongeraho kugira ngo imana ibashe kutwemera ariko aho bita iraodosiyaho bafata ubugingo bwacu karande bakatekereza ko hari ikiza bufite indi ndetse bo kubabarirwa ubundi iki kintu ni umuntu uvugwa n'ubugingo karande kuko nibwo muri bwo niho hatabo iki kintu nibwira ko abasomye abatwiganye Yohana mu gice cya cyenda niho Kristo yari ari kuvuga ati atubwo muvuga ko mubona icyaha cyanyu kiriho byiteka ryo ahangaha naravuga bati aba bantu baravuga impamvu kiri Imana ihamye ko ari impumyi ngo ahubwo ari impumyi no kubabarirwa nuko bavuga bati turareba yego ubundi ikibazo cya mbere ni ubu icyaha cyabo kiracyariho kuko bavuga bati turareba icya ni umutindi pe reka twivugire ariko cyane tugiye kwavugana nyine kuko nta mwanya wenda reba ukuntu bireze mareka nta kundi ibi bintu ni umunsi wose none se ku kibanza twakatiwe kirangiye none kandi ko ari uko bimeze urugero tubigire dute nuko ahandi ati ubwo tuvuze ku cyubuhomyi yego aho arongera ati ndu uravuga ati ndatu ndu umukire ndatunze kandi ndatunganiwe ubundi ibi bintu akizemo inyigisho za kamere nibyo twita kwirata gukiranuka kwacu guhangano kwirinda mbese yishakira gukiranuka guhimbana atazi uko Imana ishatse Imana yavuga ati hari ugukiranuka muri Kristo ntabwo tugiye muri Yobu ntitugiye muri Pawulo ngo arimo avuga ati niba hari uwakwiringira umubiri njye namuhiga ntitugiye mu buryo Yesu ariko ubwo tubivuzeho babyumve batyo ubundi reka tusoze tuvuga neza yuko inyoko muntu ifite ikibazo cyo kutabasha kubara iminsi yayo muri Dawidi ati mana utwigishe kubara iminsi tugira ibiri rero tugira amateka abiri amateka yacu yo muri Adamu aciriweho iteka ku buryo kuvuga ngo urabona rwose uri impumyi kuvuga ngo uratunze rwose uri umutindi wo kubabarirwa kuvuga ngo ntacyo bivuze ariko tunagira noneho n'amateka yacu yo muri Kristo ku buryo kuyavuma ntacyo bimaze ku buryo kuzana abari ntacyo biyahinduraho ku buryo ibintu byanikora ntacyo bibihinduraho ku buryo ibintu byabaramu n'ibya Yezebeli n'ibintu byo kuvuga ngo ngurakenye ishwi akazi kabo rero buriya kwiyita ko turi bazima kandi dupfuye ni ikibazo cy'ubugingo karande ni ikibazo cyo kwirata ibyacu kandi ari ibipfu kwibwira ko dukize kandi turi abatindi naho bishyirwa iri muri Zaburi 87 ku murongo wa 5 ngo ni koko bazavuga iby'isi yone bati umuntu wese yavukiyeyo kandi isumba byose ubwayo izabakomeza Uwiteka niyandika amahanga azabara ati ishyanga naka nanaka yavukiye iyo Yego. Yavukiye isi yone. Ubusanzwe ni uko Imana ubundi tubara. Imana tubara nk'abavukiye isi. Urakoze cyane Habyarima. Dore bibaye na 46 kandi twagomba gusoza 45 kugira 15 tuyiharire bagenzi bacu tuganire. N'ubundi tubahaye ikaze abo twakomeje kubana muri kino kiganiro. Umurongo ni 10:51 kubahamagara. Noneho kubatanga ubutumwa bugufi. Kasiyana mfashe mbubone. Ni kuri 0727474 92 0727474 92 abahamagara nyine nkuko nabivuze ni ku 10:51 ikibazo inyunganizi gusangira umunezero n'abateze amatwi cyangwa se no kuvuga uti mwa bantu mwe mwadutse muri mu biki ni uburenganzira bw'umuntu butura butanze Let me introduce you to this friend of mine. Of all the friends you'll ever have, he's one of a kind. If you're lost and feeling all alone, he'll show you. Ubuntu butangaje, hello? Mwiriwe neza.
kuri ndabakunda cyane. Mujya mutanga ikiganiro no kuri contact. Yego. Cyumweru ejo bundi hari ikiganiro mwatanze kirekiranye n'urupfu rwa Yesu. Yego. Nuko ntabwo nabashije kubafatisha, numvaga hari abandi bari kuntanga. Nkunda kubakurikirana. Yego, ninde ari kubundura hagana he? Byaba byiza tumenye n'uwo tuvugana. Yewe. Nitwa Leon. Yego. Igikondo. Makuru y'igikondo rewa. Makuru ni meza, ubu navuye ku kazi nandi mu rugo nandi ku kiganiro cyanyu. Noneho wakomeza. Nuvuga ngo inyigisho zanyu ni inyigisho zihumuriza. Zirahumuriza kuko amadini ye numva yari ukuntu ahindutse mu byerekeye n'uko Imana ibona abantu ibona itubona n'ukuntu twebwe twikeka ko itubona cyangwa se batwigisha batwereka ko itubona bagashaka ku kenshi kwigisha ko bega bashaka kwerekana ko Imana ari nk'ikigabo kinini cy'ikinyabubasha gifite imbaraga nyinshi cy'ubukana kigomba kutuvunira umuheto bega gishaka ngo uyikoreye neza ukagishimisha kikanyurwa kinezerwa kikaguha byose ariko none wagikorera na none nabi kikarakara kikaba cyakuvunagura uko mugishatse. Ayo ngayo nizo nyigisho z'amadini. Noneho abayoboye ayo madini bagashaka kugira ngo wowe bakwereke uburyo witwara imbere y'icyo kintu kugira ngo noneho wowe ukabahembera ko utarubizi noneho bakweretse inzira. Oya, ni Baramu neza neza ashaka kuvuma Abisirayeli. Nyamara nk'uko mubivuga Imana ni urukundo, ubundi ni urukundo. Mbona itwifuriza ibyiza gusa kandi yamaze kubiduha. Ariko abantu b'aya madini nyine bo bashaka kugira ngo duhore mu bwoba cyane rwose, baduhoza mu bwoba, ukumva ko hari ibintu ugomba gukora kugira ngo Imana ikurebe neza, ukumva ko hari ibintu wakoze kugira ngo Imana ibwo wabonye ibi ngibi iba yishimye yanezewe ikaba yaguhaye ibi, ariko mu by'ukuri ntabwo ari byo. Ya, birumvikana, ni ikibazo cyabo, ariko twe tunezezwa n'uko Imana yaduhishuriye ko yo ubwayo itubona muri Kristo kandi ikaba itwemera nta kibazo. Izo nyigisho zanyu rero nta munyedini wazitanga. Birazisenyerega, bisenya amadini. Bisenya amadini. Kandi dini se risa. Wabishyira ku nkingi yawe. Kuko izo nkingi mwavuze n'amadini uburyo ngubu ariho, dufate nka Yohani Mubatiza. Aho yigishaga ari mu butayu arya ubuki bw'ubuhura, ndakeka pasiteri w'uyu munsi utamubwira ngo yambare ubucoci avuga ijambo ry'Imana ngo ajye kwambara uruhu rw'inyamaswa izira. Mperutse kunyura ahantu abantu bari bavuye mu misa ku idini rimwe gutya duturanye hafi angahe Gikondo, bari kuvuga ku kuntu uwabigishije yababwiraga ukuntu amaturo yabo asigaye ari makeya, basigaye batura ibikeri, ababwira ko bagomba noneho guturira ngo muri za amvelope ngo bagashyiramo amaturo akagwira mu rwego rwo kugira ngo banamenye nayinjiye ariyo babona ibintu bitambuka. Ok, urakoze cyane, icyo uvuga kirumvikana. Reka duhe n'abandi akanya, wenda bafite ikibazo cyangwa n'inyunganizi. Ubundi mukomeze kuryoherwa na Kristo aho ngaho Igikondo. If you need someone to talk to, he will lend an ear. He'll listen to your problems and dry your every tear. When it seems that no one loves you, life's more than you can bear. Ubundi butangaje alo? Alo. Oui. Amakuru ni meza. Yesu ashimwe. Ahimbazwe Kirisito. Inyigishanyo yadufashe cyane. Ninde murahagana he? Nsengimana Gerard. Ndi hano mu karere ka Gatsata. Ni ikibazo, ni inyunganizi. Kuko ndabona dusigaranye umwanya mugufi. Inyigisho
murakoze cyane. Aha, ubutumwa bwamaze kuba bwinshi, sinzi ukuntu turi bubunyuremo. Reka tumenyemo twirukanka, hari n'ibibazo hari bijya bikunda gusa igihe bya umuntu asoma bigahuriramo. Hari ugira ati, muraho, ntabwo nsobanukiwe neza na Tuwatira ku murongo wa 21 kugeza ku murongo wa 23, mudufashe. Undi ati, mwiriwe, nikavuye ku Mayaga. Ubwo nikavuye ku Mayaga, ubwo butumwa ni sawa, wongeyeho turebye ubundi twigishijwe ko utakwera utari uw'idini, utari mu idini, abantu n'abande, agakiza kazanywe nande, iby'abantu ni ibihe. Undi ati, hari umugabo witwa Nikola ujya wigisha kuri iyo radio, nawe ahakana umusaraba, avuga ko umuntu agomba gukiranuka nk'uko Yesu yakiranutse, ngo nakunesha, ngo nukunesha nk'uko yanesheje. Iyi nzira ntishoboka, nawe ubwe ni umuhamya nk'uko ibyo bintu ntabyo ashoboye, ahubwo niyemere iby'Imana yakoze. Undi ati, icyantangaje n'uwo Nikola wabayeho. Uzi ko no mu itorero ryo mu Rwanda hari umugabo witwa Nikola yigisha ko Kristo atakijije abantu bose, ngo kereka abakomezaga amategeko 10. Undi ati, muraho mwabera mwe, niba bishoboka ndabasaba namba ya Seti, kuko nashakaga kuganira nawe, duturanye mu cyahafi ariko sinzi inzu ye. Namba yanjye ni Kastiano, udufashe uyandike tuze kumwohereza ya Seti. Undi ati, muraho mwabera mwe, niba bishoboka ndabasaba, yayisubiyemo, muraho mwabera mwe, niwe n'ubundi, sibyo? Muraho bana b'Imana, ba rwiyemezamirimo bararakaye kubera igihombo baterwa n'ukuri kubatura, ubu imbata zikomeje kubacika, gusa nibihangane. Ni Jacques Ishitwe. Undi ati, mwiriwe Gilbert na Mutagatifu Damien. Kristo mwiriwe ba Gilbert ni Mutagatifu Damien. Kristo muvuga ko asobanutse, ni kuki murinda gutinda ku banyamadini? Erega nabo ni abaziranenge muri Kristo. Nuko niko bari. Erega ikibazo ni uko ariko kuki umuntu yatunga ikibazo urutoki, umuntu akagira ikibazo? Ubundi ahubwo ni uko yatwumbiye twavuze umuntu wa kera. Ati, muraho bana bima, iyi nyigisho, hi brothers, muraho bana b'Imana, wabwemeza bararakaye. Hi brothers, turagira ngo mudufashe mutubwire ubusobanuro bw'amazina y'ayo matorero n'aho byaba bihuriye n'ubutumwa bwiza. Murakoze. Undi ati, ibyo bintu ubifate. Ati, iyi nyigisho ni iya Mwuka pe, ndumva biryoshye, ni mumpe nimero yanyu. Iyanjye ni yayitanze yari Nsabimana Kayonza. Undi ati, impamvu tutumva ibyo mutwigisha ni ukubera amadini ibyo yatwigishije. Undi ati, ijambo ngiye kukuruka bisobanura iki? Bizaba ryari? Iri jambo wenda ntabwo twabivuzeho, ni inyifata Imana yari ifite ku bugingo bwacu, karande nyine bwirataga ibyabwo. Kuburuka kwari ukubukuraho, kandi yabukuyeho kubw'umusaraba, ni igihe Kristo yabikoraga. Iri ni ihishurirwa nyine Yohana yari arimo agira y'uko ibintu byagenze, uko umuntu wa kera yagenjwe n'uko umuntu mushya ahagaze, nicyo kiri mu byahishuwe ubundi. Undi ati, Ndanastase mu Bugesera, Abisodomu nabo n'abo kwa Nowa Imana ntiyabakundaga, ko twacunguwe isi itararemwa, bo ntibacunguwe, ubu ntabazarimbuka. Ikibazo iki ngiki, ngewe abantu bibwira ko ngo Sodomu bapfuye, bakagira ngo bapfuye nabi kurenza abantu bo mu 1994 hano mu Rwanda. Ubundi mubona jenoside yakorewe abana b'u Rwanda, musanga ubundi agashya kari Sodomu ni Gomora ari akahe? Shitani azajyaza agaragaza ububi bwe mu bantu, nimurangiza muvuge ngo abantu bararimbutse. Sinahari hari ukuntu gikwiye kwigwa, bibwira hari ukuntu abantu bavuga bati Imana yarakariye ibyaha bya Sodomu no kuwa Nowa, bo barangiza bakavuga ati ariko ko muri iyi minsi tubona bo birenze. Reka nkwereke ikintu bakwiye kumenya, iki kintu cyo bishatse kuvuga. Subiza ikibazo cya mbere niba ukibuka, cyatubwiraga kuvuga iby'i Tuwatira ku murongo wa kangahe kugeza wa kangahe? Kuva ku murongo wa 23 hasome nyine ugire icyo uhavugaho. Bo 23 kandi n'abana be
nzabicisha urupfu amatorero yose amenye yuko ari ngirondoro rwenge n'imitima kandi ko nzitura umuntu wese muri mwe ibikwiriye ibyo yakoze ubundi ibintu byo twavugaga nyine nuko mubijyanye n'amateka yuko ibintu byagendaga uyu mugore witwaga Yezebeli ngo yigishaga abantu ibintu byo gusambana n'ibiki byose noneho mu buryo bw'ibigaragara ingaruka kwari ukuba abantu bazahera ngo kuburiri abana babo bakanapfa n'ibiki byose mu buryo bw'ibintu nyine amateka ku bintu byagendaga icyo gihe kuko n'itorero ryari rizwi nyine gituwatira ariko mukuri kw'iby'umwuka noneho ni iherezo n'ubundi Imana yashyize ku bintu bwacu karande kuko nibwo buhagarariwe na Yezebeli bya bintu byo n'abana bicijwe rero rwose ni rya teka Imana yaciriyeho ubugingo karande idukuraho muri Kristo ko ari cyo cyari kidukwiriye erega n'ubundi twari abo gupfa kubera ko twari twarakoze ibyaha ntago twarapfuye nicyo nshaka kuvuga undi ati ubu idini ryongereye iminsi y'ububyutse barashaka umwuka wera ngo yari Adamu murakoze idini ze umwuka wera kw'Imana yamutanze undi ati nitwa Isaac umuntu uhakana ubugingo bwanjye muri Yesu nambwira impamvu igihuru cyakaga kidakongoka ubunda hisazana ikintu cyo mu itangiriro nako mukuva igihe cya Mose yegera igihuru cyakaga ntigikongoke ndati nasabaga inama ese ko byarangiye ubu twakwicara tuganda amarara yego kugeza ryari iteka ryose ese ko turi muri Kristo nta ukora ibyaha nta kibazo nuwakora ibyaha nta kibazo ubundi nta muntu udakora ibyaha ubaho mu isi biterwa n'ibyo wita ibyaha kuko bivuga neza yuko uhereye mu bworo bw'ikiranyo ukageza mu mutwe wawe wowe urimo uvuga ngo nta hazi mufite ntaba hafite zahakoresha ibi rero bikaba bivuze ngo icyakora turi inaha ngaha nyine tujya dukunda kubivuga ngo tujye twisoromera ku ruhande rw'ibyiza kuko nibyo binejeje bagenzi bacu nabyo bafitiye umumaro ariko icyo kiti kirabuzanijwe ku buryo cya gihe wakoze ibintu byiza cyane muri sosiyete ukemerwa ukitwa inyangamugayo bakagutorera kuba inyangamugayo muri gacaca cyangwa se kujya ukemura imanza z'abantu bagize ibibazo ubu uri umunyabyaha ijana ku ijana imbere y'Imana icyakora imbere ya rubanda ushimwa niyo mpamvu nta heza h'isi niko umunyarwanda yavuze nta heza h'umuntu keretse muri Kirisito Imana ihimbazwa undi abari muri Kristo Yesu ntateka bacirwaho abatamurimo nabahe iherezo ryabo ntirihe murakoze kubyo kudushyikiriza ubwenge abatari muri Kristo Yesu ni inzu z'ingando iherezo ryazo ni ugusenyuka dusomere mu rwambere rw'Abikorinto igice cya gatanu umurongo wa mbere ugeze ku wa gatanu noneho dusoze ariko se warita twakira n'umuntu uri kuri telefone Cassien ni minota yagiye somera noneho rero mu Bakorinto igice urwambere urwa kabiri rw'Abikorinto igice cya gatanu umurongo wa mbere kuko ndagira ngo ngaragaze n'ubundi iherezo ry'abatari muri Kristo kuko muri Kristo harimo ubugingo okay urasomaho nanjye nsome mu Bakorosayi kugira ngo bigaragare iherezo ry'abatari muri Kristo ni iherezo ry'ubugingo bwo muri Kristo noneho urwa kabiri rw'Abakorinto igice cya gatanu some neza kandi tuzi yuko niba inzu y'ingando yacu yo mu isi izasenywa dufite inyubako ituruka ku Mana inzu itubatswe n'intoki rero iyo bibiliya reka ngusabe wowe bari wose mu Bakorosayi igice cya gatatu uhere ku murongo wa mbere ugeze ku wa kane ngiye ngiye gusoma ino mirongo muri bibiliya ijambo ry'Imana uko ariho byumvikana neza ngo koko rero aka kazu k'ingando dutuyemo ariko mubiri tuzi ko ni gasenyuka mu ijuru dufite inzu idasenyuka tuzabamo itubatswe n'abantu ahubwo yubatswe n'Imana abantu bahita bumva neza ko ikizasenyuka ari aka kazu k'ingando dutuyemo ari wo mubiri sibyo ariko mu ijuru hakaba hari indi nzu inyine itubatswe n'inzu n'abantu ahubwo yubatswe n'Imana igihe tukigatuyemo turaniha tubitewe no kwifuza cyane kwa kwitwikira gutwikirwa n'iyo nzu yacu yo mu ijuru maze nitumara gutwikirwa nayo tuzasangwe tutambaye ubusa koko rero twebwe abakiri muri aka kazu k'ingando duhora tuniha nk'abantu bikoreye imitwaro iremereye si uko dushaka kwamburwa uyu mubiri usanzwe ahubwo twifuzwa kwambika umubiri tuzaherwa mu ijuru kugira ngo uyu nguyu upfa uzazimangatanywe n'ubugingo buhoraho ibyo ni by'Imana ubwayo yaduteganyirije ndetse yaduhaye mwuka wayo ho umusogongero w'ibyo
yatugeneye dusomera iyo murongo dusoze ngo nuko rero nimba mwarazuranywe na Kristo mu bakorosi ya gishya gatatu ku murongo wa mbere mujye mushaka ibiri hejuru mu ijuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana mujye muhoza imitima ku biri hejuru atari ku biri mu isi kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bwababwara usoma neza iyo mirongo kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bukaba bwarahishanywe na Kristo mu Mana yego komeza rero kandi ubwo Kristo ari we bugingo bwacu azerekanwe nanga muzahera ko mwerekanwe ubisomye nabi kandi ubwo Kristo ari we bugingo bwacu azerekanwa muzahera ko namwe mwerekanwa nanwe na mubwiza mwerekanana nawe muri mubwiza ubugingo bwacu nyakuri ni Kristo ariko ubugingo nyakinyuma nyine ni inzu y'ingando twambaye izasenyuka nuko nguko ibintu byifashe turabashimira twakomeje kubana ikibanza cyacu turakirangije byari ibice bibiri nyine ari cyo gice cya kabiri n'icya gatatu cy'ibyahishuwe amatorero arindwi ibyo tubonyemo mujyana ibyo ubundi mwuka w'Imana ari kumwe na buri wese twabonyemo kinyi nuko nta kunesha hanze yo kunesha kwa Kristo ubundi twaranesheje izina ry'Imana rihabwa icyubahiro umugoroba mwiza mwese ariko ntabwo igitabo gishojwe ahubwo nyine gahunda izakomeza umusibe ejo kuko ejo gahunda ya radiyo uko iteye ntabwo ari twigisha ahubwo tuzagaruka atari twabwo ari bagenzi bacu ku wa gatanu cyangwa se vendredi bitewe cyangwa se friday bitewe n'uri muvuga ijumaa